Kiyovu Sport, Kiyovu Sport, Kiyovu Sport, ano di oku yari nkuru y'umugi. Ano di oku president wayo niwe wari uhari hari hilltop. Yarabyiyemereye. Yari cyari ari kokereza. Arabishimangira ati bafana. Murashaka okwi amaki ngo kaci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 kac
Kandi sinzajya ntanga cheke z'igicupuri nzajya ntanga amafaranga baze. Ati rero okwi iri joro ararara muri capitale y'u Rwanda. Amashingo kacikaci babibi batayi bavuza impundu nabandi bapfana ba honorable Saidati bakoma baravuga ati ndetse nimuzane n'agaseke twitange. Amafaranga batangira gupfupfunyuramo. Amafaranga bashyira hejuru. Abafana ku kibuga barara ijoro, ijoro. Bamukomera amashyi bagiye kwakira. Ariko nagiye muri bagiye kwakira uko. Azongera gutera kimisesa bayore. Hanyuma Vice Perezida wa mbere witwa Karangwa yari yabukereye. Vice Perezida wa kabiri ari yari yabukereye. Bana na bose ntibarayijoro ntibaryame. Uwo munsi banje basami barayijoro. Cyakoza perezida we yari yiryanye. Yari yavuze ati "Je sinjyari ara majoro n'andi fidele yavuze." Ubwo kwiyaraza ku wa gatandatu yirirwa Kigali, ku cyumweru yirirwana n'abayovu bamugaburira bamuganiriza. Wa mbere nuko ku wa kabiri aza kumyitoza ariko ntiyajya mu kibuga kuko amafaranga atari yakabonetse. Ku wa gatatu nuko reka da amafaranga ntiya mbaye muha mu gihe bakiri kuyaringaniza bayaringaniza bavuga ko bana yabonye ngo yagiye ku biro yagiye kubonana na CEO CEO atari ko mbona uri na mukurura ko mbona myaka siwa ati ko mbona tungana sha mbona unashaje ko mbona tungana ubu nako tuvukira igihe kimwe ko mbona unashaje ari siwa ndamwemerera ariko ubwo mugira iki gihe bakiri tinza baba president nibyo umupira transfer batarabimenya umuntu mumaranye icyumweri wawe wananiwe kumwishyura kandi waramwemeye aye sigari nyuza mira vuga tariko waje tukaganira ko twumva abo bavandimwe bacu bari kusita nonese inkumi satu ze dollar yaziwadeyo ko bari kushakashaka babeshya n'ingira ibyo 3000 dollar aye sigari yabitanze by'umushahara ubundi ngo bari bemeranyije ibihumbi reka tubanze tuvuge dossier ya cyo bari bemeranyije ibihumbi 15 by'amadolari byaro kritoma by'umwaka umwe ariko ngo ageze Kigali baravuga bati reka tugwe 15 ariko 15 by'idolari si 15 z'amanyarwanda hafi miliyoni 20 hafi 20 atoya ati mugomba kumpa 20 cyangwa se 15 by'idolari n'umushahara wa 2000 ndumva ari wo bari bemeranyije igihe cyo football rero kwitinza tinza ntutangare ni mugoroba kuri match ya Gorilla na Vizio uwo Emmanuel Woku yari yicaranye n'abayovu ariko abayovu batazi idiri uko na ya Sigali baganiriye ubwo na perezida wa Kiyovu yarahabaye oya naba vice perezida wa Kiyovu sinzi yitinza tinzagamo nawe ni nk'ibyo byose nyine na CEO baraho bo badashaka kumva ibya Emmanuel Woku yego hanyuma nimugoroba bavuye kuri match ya Kigali ya Gorilla na Vizio abaye Sigali bati rero ngwino vuba twuzuze ibyo tugomba kubiga mu hotel ku isaha y'isamoya bayingana yaramaze kubirangiza ibyo bemeranyije kuko proposal yo yaramaze yarayifite abayovu bakomeza kwizera bagira ngo ntibabishidikanya hanyuma abanyamakuru byo banditse so kubeshya okwi amaze kuricakira ifaranga rya Kigali amaze kusinya yashem yavuze ati ntimubiha abanyamakuru ariko abiha uwitwa Baba wahoze muri Kiyovu ariko nawe ushobora kuba atakivuga mu mwanya ariko azimaze iminsi mbona atakibamo ariko ariko nanjye mbona bakwiriye kumwihorera yego kwiriye kugukora ari wowe wabyinjiye ibintu byayitse ati kahehe sata ndetse nago yagiye muri za South Africa na za Mauritania ati kahehe aya baba zo mpira baza mpira kwa lamani baba zi baro papa hanyuma baba cyo wanze mingano wa kunze aba bitransfere abi batransfere mu banyamakuru bahita babipostinga bimenyekanye gutyo Emmanuel Okwi yandika shishi muri baro wamenyesha abayovoti bayovu tumaranye icyumwe
cyumweru twicaranye nta kintu mugira mu byukuri yari ikipe nashakaga kuba nakinira dore ko ari nayo yanzanye hano ko yaje kwitike rwose ya arakabasuka gatikika yo kunyamukatishiriza itike ati rero ntimundenganye ni mwebwe mwatinze tinze njyewe nagomba gukora ibicoka byose nka savinga kariyeri yanjye nasinye muri Kigali ubwo nuko nguko twacane nuko abayovu si muri ba yinca mugo Kiyovu wasesengura Kiyovu ukibaza ngo ese ubundi yo Emmanuel Wokwi nyuma yuko batangaje urutonde Denis yadusomeye ku munsi wejo ubundi ko boye batari bashyize ku rutonde nakubwiye gase nakubwiye ngo amafaranga ni barumvikana bashakaga kuba basinye ntabwo bari kumushyiraho batarumvikana reka da burya harimo nabandi benshi bari kurira rutonde bitararangira cyane cyane bari abarundi nagiye bona progress aho bigeze ukavuga yego birashoboka bambirize kumutoza nuwabo nani kipe none usesengura ruriya rutonde Kiyovu Sport yatanze mutangazaji gumve ahantu harimo namacenga ibirashoboka kuretse na president kuko president oyumva cyane oyumva cyane ni umutoza ndetse n'uwo CEO nibo bantu n'umba wonyine reka na wundi muntu ashaka kujya n'umuntu wanyandikira nambwiye ati umusaza zaba muri Kiyovu noneho Faustino wakwinjira muri rwa rutonde rwa Kiyovu rw'abakinyi 30 usangaho nk'abarundi barindwi niba atari umunani sibyo kongeraho Sharifu Bayo kongeraho Gabrieli umunyagabo kongeraho Basirua ubwo babaye bangahe si hafi 10 na none uko bwazanamo na Emmanuel Wokwi bigasa naho abantu bavuga bati biranashoboka ko uyu mutoza ashaka kwimiriza imbere abarundi dosiye ya Wokwi ikaba yaburiramo avuga ati abo nikeneye na abarundi umutoza yazaga ibyo byose wabikoma kuri president wumva umutoza kurusha uko yumva abo bakorana abo muri komite n'abandi bayovu muri rusange wumva umutoza na CEO yizaniye dore ko ari na umuhembe ni umuhembe bamushyizeho bakavuga bati rero uyu president mu bijyanye n'ubumenyi bwe buke bw'umupira yabo umutoza na CEO bashobora kuba bari kumurindagiza akazisanga ikiyovu sport n'ubundi nta ruhengekerero ifite kuko urumva hari umutoza w'umurundi yego umwungiriza n'umurundi umutoza w'abanyezamu n'umurundi sinzi niba muri kunyumva neza yego ubwo coaching staff nyine witumva ko ndundi yego ni ndundi ni costa ni coaching staff y'indundi kongera ha bakinyi babarundi 8 cyangwa 9-10 subwo ubundi abo bantu bashatse rimwe na rimwe batirimutse gato y'ikipe yawe nti babayirangije forfesheje atu ni wanazirye urebye nabi watinze kubahemba bya bindi bya meza abiri haraho ubugifite uruhengekere donc icyumvikana cyo barahuje nyine uyu president rero uriho David Nkuru nziza abantu ni bareba nabi Kiyovu arayishyira hasi yahiya Juvenal yari ariko sero ni dabo barundi barashoboye se none se reka tubavuge reba ubushobozi reka kuvanga ni benshi abashoboye tuzi ni ndizeye Eric ko yarakinye muri defense twaramubonye yego undi uzwi ni Makenza arahari undi tuzi ni Cedric undi ugaragara ni Jospe na Mbirizi wenda nambirizi twabo nambirizi twabonye ubwo abandi basigaye ni bangahe abandi ubwo tuvuze bangahe tuvuze 5 abandi basigaye hasigaye abandi 3 8 na Kanyaru FC dusesengure mu byukuri dusesengure ni namba ku rugamba ni musonga na Kanyaru FC yeke na yavuga ati urongora umuturanyi utazi ku Rwanda rwatuye imizi ibango iyo myubakire umutoza nawe ashaka kwitwaza ngo yabanye nayo mu bihengo bimeze nabi ariko ikipa kabaye fose oya fose umuntu ashima wishikira urundi niwe wari umwikora cyo myubakire y'ikipe amikora cyo bari burundi niwe umutoza atoshye azi burundi Uganda. None zarazi baje Nigeria. Umutoza nagabazi. Oya 10 ibane bageze iyo bageze mu 10 bari atari. Ko babonye umunyagabo. Noneho umunyagabo yizaniye muri tese nabaye. Ko bagiye bazana babayo. Bareku. Reka noneho ntangire au départ. Ubu ngo ibyo byabaye ngombwa n'ukuri muntu burya abagomba gufasha ikipe burya nge iyo na kanze igisebe ndagikanda nka kivana yo. Uyu mugabo witwa si wo kuri dosiye ya Felicien na iracyadukunda Eric ngo nasubiye inyuma. Nigeze kubikomoza ariko nsa nubidomyeho gatoya. Baramuhamagaye bati ngwino iracyadukunda asinye hari kuwa gatandatu waboneka mu birongo asinye aravuga ati iracyadukunda yaransuzuguye yaradusuzuguye twebwe ntitwanamukuye no muri plani zacu bati se ko tukimukeneye bati koko niba mumukeneye nigendeye azaze kuwa mbere gusinya ntago mboneka bati na Felicien ubwo bahita bahamagara umutoza ahita ahamagara uwari umwe mu bayovu wari urimo muri komite
aramubwira ati yaba Felicien yaba iracyadukunda abo bose baransuzuguye narabaritse kandi ukagusuzugura vuga nakahe nako kuba barabapropozaga amafaranga bakavuga bati twebwe turumva tugiye kubitekerezaho ntabwo turi businye ako nagasuzuguro mu za transfer abagusabye umwanya wo kugiranga bitekerezo nawe bagusuzuguye aha ariko kubera ko umutoza yari ifitiye abandi ashaka gucomekamo ni nta wamenye ibyo ashaka gutirimuramo yahise agaragaza ko bari abakinyi bagiye bagira gute bamusuzugura bisa naho nawe yashakaga ko abari abakinyi aharurira inzira abakinyi bashye bisa naho yashakaga ko abari muri Kiyovu y'ubu ngubu bose bavamo hagasigara abari bari mu mwaka ushize akaba ari usigaramo akagira ibyo yubakabye bitandukanye wenda n'ibyari bihari iyo Kiyovu murayibona mute ahazaza ariko ntabeshya iyo Kiyovu murayibona ahazaza ari heza cyangwa ni habi abo barundi yabaye professional na keeping abo barundi batara ariko cyovugiye ntabwo byari byadogera cyane cyo ntabwo ari cyo cyovu mbona nta ntibibaho abakinyi 9 batarabene igihugu ngo batunge baturuka mu gihugu kimwe none no muri bice byacu by'uburundi 9 9 ni benshi ibyo bituyo ariko wareba ubushobozi uribaza abandi banyamahanga babuze ku buryo ujya gukeeping abo barundi bawe 9 ariko bashoboye ntacyo bitwaye none nuko jewe uretse ukanyuzamo ukarekura n'abanyarwanda bawe wakinanye nabo umwaka ushize nabo ukabarekura ariko abanyarwanda bagiye bari basanzwe none we kada nk'ubu ngo haruni mu rundi ngo bazanye wo kuri gatatu ngo afatanye n'uwo kamoso nawe wo muri Bugesera wamanuye ikipe waretse iracyadukunda na Felicien ave byihorere Faustinho ni ikintu kikugaragarira hari imibare y'umutoza ashaka kubindikiranya uriya mu president utazi ibipfa n'ibikira mu bijyanye n'umupira w'amaguru akamubindikira urimo urakumira hakirikara uvuga uti niba batarasinya ntibasinye nubwo nkumira ibyarangiye nshobora kuba nkumira ibyarangiye kuko uwo mu president nawe bivuga ko abakurikirana Kiyovu bavuga ko atumva atagirwa inama ngo abantu bose bafashe nk'abajura yaje mu mutwe yisetinzemo ko agomba kumva siwo n'abatoza gusa mbese ba bantu bake bo muri we ngo abone bo bazamuteze aribwa rero nabo baramucucura ahubwo bacucura ikipe niyo mpamvu ngo n'urucacurwa n'urucaca mutanga azajya witwa MC buryo wenda abona gusuhuza ati Kiyovu uvuga ubundi yahoze ari abarundi batambwe n'abakubirevisi by'abantu nta kipe yigeze itunga abakinnyi 9 baturuka mu gihugu kimwe mu ikipe atari yo muri icyo gihugu bari bavanzemo uwitwa Sebatware Kamanzi urumva Kijigo Sebatware Kamanzi yari uwahe yari umurundi hakaza uwitwa Koko sibyo yari umurundi Kinuma Saidi yakinaga ikipe y'igihugu n'amba ku rugamba atabanza ubyo n'abari oya nawe yari ni dano murundi ubuze ba Bedi nawe ese umurundi sumuse umurundi so mu kongomani urumva tugende urumva Kinuma Saidi wamwemeye fundi juste ni umurundi bose bari mu ikipe urumva akaza inuza Jafari Rambona uyu ariko oya ariko bagiye baza mu ya bari ko nibonye none si yarari umva uretse njari yari ariko nakubira visi mu iyo chip oya uri kuvanga amadosi oya njari yari ko nakubira visi ntubihaga umva se bahamagara ba se batware Kamanzi yari ari kuri kabiri cyo gihe ehe ni bari bari kumwe na Kinuma Saidi ehe urumva se batunuza njari njari oya njari cyo gihe ntawe ruhaye yari yararimo njari yasimbuwe na Masudi Juma njari yasimbuwe na Masudi Juma MC buryo arakwibutsa witwa Bangama nyine Bangama yari avuga akaza kubira visi umva muri kuvanga amadosi urumva bari mu ikipe icyo ngiye bose nyamara abayo barabaje mu cyo cyo sekafa ya 2004 si yuri kuvuga none se njari yararimo njari ntabwo yararimo ntabwo yararimo abantu yani dasa ariko Kiyovu bayize mu kanza nani yari yarimo no kubira visi ntabwo yararimo urumva turajya ku mpaka umubare ubabanzaga ngo ntabwo yararimo umubare uko byumvikana ni munini wa ni munini ni munini ni mwabanzagamo ufite nabandi ni munini ufite nabandi kandi birumvikana mu buryo ubu naburiye harimo inyungu z'umutoza ni munini ufite nabandi wagiye utakaza kandi imyona n'imwe bakina kuri iyo myanya bigaragaza ko harimo Rayon Sports na Kiyovu z'abarundi kuva cyangwa Leonida wabona abo barundi batanahenze uburyo utakaza Emmanuel Okwi oya kandi abafana bari baramaze amafaranga amafaranga Kiyovu niyo bajya kutayiza nawe ntakizi wifuriza
Ni ngombwa kuko ari ibintu byiza cyane. Iracyadukunde Eric se yagiye kujya muri Bugesera. Ndetse nyabuze iki? Amafaranga bamuhaye ni menshi. Reka. Yagiye ku miliyoni ndacyove bita amafaranga. Aba barundi babona nanaruka itomara umushahara. Irayasanga ari umushahara. Irayafite. Kuri konti ariho. Nayo yawo kwiyarahari. Ariko CEO nuwo David bakomeza kubigenza mu bibuga. Nawe muri logique ubwo bakwanga. None se bamutegeye indege. Komite yose ikajya ku kibuga cy'indege. Ubwo Kigali wumvisemo perezida, wumvisemo CEO abagiye ku kibuga cy'indege. Noneho wumve igikomeye. Kigali ntiyamusinyishije ninjoro. Ubuyobozi bwa umuyobozi wa Kiyovu Sport yandikiragaho muri Kigali ngo nimudufashe mu mudusubize. Ubu ngubu ahubwo Juvenal ari kukwisekerera ndakurahiye. Ngayo nguko rero reka twirukanka ubwo mu mupira w'amaguru nibyo nyine niyo champion izabikomeza izo za Kiyovu zo zizakina mu cyumweru gitaha.